vunanye cyangwa se gisa nk'ikimucarenjing icyo ni cyabashaka uvuga ati cyo ndagikunza ahubwo reka dukore turebe abagabo nyabagabo barabikunda nago batinya ikintu gisa nk'ikibacarenjing wapi ariko abagabo benshi dufite muri iyi minsi yoboye ikintu gisa nk'ikibafuguruzamo gake cyangwa gisa nk'ikibakomereyemo gake bagira isoni bagahunga batinya ihangana na competition muri rusange yaba mu kazi yaba mu bitekerezo yaba uzari hari umuntu mutangira kuganira kumva uri kumurusha ibitekerezo kugira ngo yicare yige agatangira kubona ngo wamusuzuguye kuko nta gitekerezo afite aho kugira ngo atege amatwi agire n'ibyo kwigiraho cyangwa se nawe akubaza ibibazo bigenda bituma mwese musobanukirwa byinshi kurushaho. Hano bari kudurugera batubwira ati mu minsi ishize baherutse kubwira abagabo ati tugiye gukora akantu kameze nk'irushanwa bisanzwe bari aho ngaho kumwe abantu baba bahufite ikintu bahuriyo cyangwa se ari n'amashuti tugiye gukora pompage nyinshi turebe urusha undi gukora pompage nyinshi dushyiraho amafaranga utsinda urusha abandi nyine arayatwara. Ati abagabo benshi bari baraho ntago bigeze babijyamo ibyo bintu bisa nk'ahari rusha ariko hari abandi babigiyemo atari nuko aramaje cyangwa n'ubushara gukora pompage nyinshi kuko umugabo nyamugabo nyine abayumva ariko reka tubigerageze turebe atari no kuvuga ngo nayo mafaranga ashaka ni iki wapi ahubwo ni ikintu kiba kiri mu mugabo nyamugabo cyo kumva ko akantu kameze nk'akagucarenjinze akantu kameze nk'aho karimo competition umugabo nyamugabo yumva yakagerageza kuvuga atari ko reka tubigerageze turebe nta gahunga ngagira ubwo avuga ati busa n'intsindwa busa nibigera gutuya abashaka kureba ariko ubundi birashoboka nibishoboka bahorana nyine ayo matsiko yo kumva ikintu gisa nkaho kirimo akantu ka competition ubundi si gishoboka sinagikora ibyo ngibyo uwo munsi rero ngo babwira abantu ngo bakora amapompage abenshi banze gukora pompage nyine barahunga babigira hirya ibyo ngibyo rero bikatubaza ati nimba umugabo nyamugabo yaratinyutwe utuntu tworoshye tw'abajama be cyangwa se abashuti be two kuba yaza ngahangane nabo hejuru utuntu dutonya ako kantu kameze nk'ihangana gatonya kinjiremo na bagenzi be biba binaryoshye bimeze nk'aho hari ibintu byo kwinezeza by'amaburage umuntu nk'uwo nguwo ugira ubwo bwoba bw'akarushanwa k'amafuti nk'ako ngako ko guhangana umuntu ngo noneho ibaze ubuzima bwe bwa buri munsi uburyo abatinya challenges gutyo abafite ubwoba batinya utuntu twose twamucarenjinga niho no mu kazi usanga yabonye akantu gatonya muri business yaragiye kujyamo usanga agize ubwoba ukabona yanze kujyamo kavuga ati ubuse bigenze nabi ukabona mbega n'umuntu ubundi umugabo nyamugabo ibintu nk'ibyo ahita yinjiramo n'ibyo atasobanukiwe neza akavuga ati ndabibaza neza ariko tubigerageze turebe kuko bezera ko ibintu bikomeye bikunze guturuka mu kurenga ugatera intambwe ukava ahantu uba wumva utekanye ukagera no mu bintu ubona ko bisa nkaho byari bikurenzeho bumva ko iyo ibyo bintu babashije kubitsinda bibongerera ishema ryo kumva ko ari abagabo nyabagabo. Tujya ku cya kane umugabo nyamugabo ntago yiganyira ngo ahora avuga ngo ibi ntibigenda neza ngo ibi ngibi ngo byatewe n'uyu be ugasanga ni abanyamaganya mbega wa muntu ufite amaganya cyane ugasanga ni wa muntu uhorana amaganya yaba ku bakobwa uriya se ni gutya na gutya kari agakobwa byagenze agashaka gushyira amafuti ku bandi bantu nyine yiganyira cyangwa se impamvu amafaranga yabuze ugasanga ari kwiganyira impamvu kandi umugabo nyamugabo agomba kugusaraye ibyo byose bitagenze neza bigomba kuba biri kuri wowe cyangwa se ugaceceka ukabyimenyera kuza uvuga ibitagenda neza wiganyira n'icyabiteye ntabwo ari sawa cyangwa se ngo usange bafite amaganya avuga ngo nanga ibintu byaranze guriga byose ni systeme y'ubuyobozi bitera ibiki n'ibiki kandi si yose nyine usanga ibintu byose byenda kumera kimwe.